Muraho neza nshuti bakunzi mwakoze subscribe kuri iyi shene. Mbashimiye ko muba muduteze amatwi igihe cyose twashyizeho video. Muri abantu b'agaciro kuri twebwe. Uyu munsi rero ngiye kwereka abantu bagira ikibazo cyo gucuranga radio muri telefone zabo bagasabwa ama ekuteri. Hari igihe uba ufite smartphone ufite na internet ariko ukaba udashobora gucuranga radio, wajya gucuranga bakakubwira ngo shyiramo ekuteri. Uyu munsi ngiye kukwereka ukuntu ushobora kubikemura. Fata telefone yawe ujye muri Play Store, ndakeka mwese murayizi mujyemo murayibona. Noneho ukande Play Store, nurangiza ujye kuri search usacinge app yitwa Radio Garden. Ukore search. Noneho ni iyi ya kabiri. Iyi ya kabiri hariho iya mbere yitwa Radio FM. Uyireke ahubwo uze kuri Radio Garden, aba ariyo ukoraho uinstalinge, utegereze. Nta nubwo igira megabyte nyinshi, igira utu megabyte dukeya. Hanyuma noneho utegereze paka irangiye. Mbibutse ko kuyikoresha bisaba kuba ufite internet, ariko nanone hari igihe uba ukeneye kumva amakuru. Ama megabyte atwarwa na radio ntabwo aba ari menshi nka kuri umuntu ajya kuri za TikTok zitwara ama mega menshi. Ubwo rero radio nayo mu gihe ufite ikibazo cya ekuteri, nta mpamvu yo kutumva radio kandi ufite megabyte. Iyi application rero turategereza irangire. Murabona yuko internet ntabwo iri kwihuta cyane, ariko igiye kurangira. Urabona igeze kuri 50%. Nibyo nababwiraga, iyo buriya kuba update ni byiza, ariko hari abantu benshi baba badafite uburyo bwo kumva radio kubera yuko nta ekuteri. Iyi application rero iragufasha cyane, kuko amaradiyo yose ushaka urayumva, ndetse nta nubwo ari ayo kuri FM gusa, ayo hanze mu bihugu byose byo ku isi. Radio yose ushaka kumva ujyamo ukayibona muri iyi application. Itandukanye na TuneIn. Iyo radio yose ukeneye uyisangaho. Ndabona yarangiye, iri kuyinstara. Reka dutegereze turebe. Yarangiye. Noneho iyo yarangiye, reka turebe. Ngiye hano muri application, reka tuyijyeho turebe uko biza kugenda. Iracyafunguka kuko ni ubwa mbere. Nkwibutsa niba uri mushya, kora subscribe kugira ngo nzajye nkugezaho utuntu tw'ubwenge. Igihe cyose na uploadinze video uzajya uyibona mu ba mbere, kandi n'abantu benshi baba bakeneye kunguka ubumenyi. Ni byiza rero kumpa subscribe. Niba usanzwe warakoze subscribe, ugakora like kuri video mba na postinze, cyangwa se ukanayisharinga kuri bagenzi bawe. Hano noneho ni amabwiriza yabo, privacy policy. Noneho ibi tubyirengagize, ahubwo uhita ukora hano hagati handitse ngo press play to start. Barakubwira nyine ngo kanda kuri play kugira ngo utangire. Reka tuhakore. Ubwo urabona bahise bakwereka umubumbe wose, imigabane yose yo ku isi. Ariko kubera location turiho bahise batwereka Kigali, Rwanda.
ubwo rero ikiba gikurikiyeho ni iki? Urabona amaradiyo yatangiye kugenda yizanamo. Ikintu ukora ni iki rero? Ukora hano hagati, noneho iyo radiyo ukozeho itari kwemera, ikintu ukora urategereza, byakwanga ugakora kuri iyi buto yo hirya ya next, ugakoraho. Radiyo ushaka kumva uracyasacinga. Murabona yuko radiyo Imanzi iravuze. Reka twongere dusimbuke dushake n'indi. Aha, radiyo Mariya murabona ko nayo iri kuvuga. Royo FM izo mu Rwanda murabona ko ziri kuvuga. Nta kibazo iyi ngiyi iteza, ntabwo bagusaba gukora registration. Mbese radiyo ushaka kumva iyo ari yo yose urayumva, ntabwo ari nka za application zigusaba kubanza washyiramo email yawe ngo ukereyemo account. Aka kantu rero niba kagushimishije, jya muri comment utubwire, hanyuma kandi niba ari mugenzi wawe wagasharinga nawe kakamufasha, ukamwoherereze nawe arebe iyi video, udufashe kuyikwirakwiza igere ku bantu benshi. Kandi mbibutse, niba uri mushya kora subscribe kugira ngo utuntu tw'ubwenge nk'utu ntituzajye tugucika. Ciao ciao, murakoze, naho ubutaha.